ibihe byiza mwese mukurikiye BTN TV aho mwerereye hose mu bice bigiye bitandukanye bahaye ikaze rero uyu munsi ku cyumweru mu kiganiro iwacu mu bucukuzi dutegurirwa ndetse tukaragezwaho na sendika rewo tuganira byinshi bijyanye n'ibibera mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro amategeko n'amabwiriza ibigomba gukorwa ndetse n'ibyitabwaho ndetse bakagaragaza n'imbogamizi bafite kugira ngo zije kuba zakurikirwa zakurikizwa ndetse zikaba zanakemurwa ariko ntabwo ndi ngiyenyine buri gihe mande kumwe n'umuntu uvuye muri sendika rewo cyangwa se abafatanye ko gababo uyu munsi ndi kumwe nanone na Jean Marie Vianney bwana kweli ikaze murakoze cyane ikaze rero cyane cyane uko umunsi igenda yica banyine ibintu bigenda bimera neza nari maze rero guha ikaze abadukurikiye nawe guha ikaze mu kiganiro iwacu mu bucukuzi dutegurirwa namwe ndetse tukagezwaho namwe aho tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye ubushize twaganiraga ibintu bigera kuri 17 by'ingenzi biza mu masezerano y'akazi yanditse dusanga tugereranyije ibikorwa mu masezerano dufite ni nka bitanu bitandatu hafa ibindi 11 cyangwa se 10 nta na kimwe gikurikizwa nta na kimwe kiba mu bikorwa nta na kimwe gikorwa kuri uyu munsi rero tuje kuza kureba impamvu zituma amasezerano y'akazi aseswa asubikwa nimba ntibeshye akaba ariho rero tugira gute tureba tukajya ikava imuzi n'imuzi ngo tubwira rero tubwira ubushize amasezerano y'akazi uburyo aba yanditse n'ibikubirwa mu by'ingenzi kuko nyuma hari yabiryamanye ko hari n'ibindi kuri uyu munsi rero hakaba hari nanone ni igishisho gutuma ayo masezerano agera gute asubikwa arasubikwa ku mpamvu zihe nizo ugiye kutubwira ariko shishikariza n'abadukurikiye yuko turi busangire ijambo umwanya munini muri iki kiganiro turaza kubakira ku murongo cyangwa tukakira n'ubutumwa bwanyu kuri 0786 6 5 6 nk'uko mumaze kubimenyera muratwandikira cyangwa se muduhamagare iki kiganiro ni icyacu ariko nanone turi kumwe namwe 5 kuri 5 ikaze murakoze cyane Ratifa ndongera kubashimira ndongera kwibutsa n'abaduteze amatwi wenda abo turi bo kugira ngo tuhora tubyibutsa buri munsi ariko ni nabyiza ko twongera tukabyibutsa njye ndi hano nkuhagarariye sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda iyo sendika yitwa REW mu magambo ahinnye y'icyongereza amagambo arambuye ni Rwanda Extractive Industry Workers Union akaba ari sendika yaje mu by'ukuri ije gukemura ibibazo by'ubuzima bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda bubangamirwa bitewe n'uko hari iby'itegeko ry'umurimo riteganya ridakurikizwa muri abo bakozi iteko ry'umurimo iyo turivuze tuba tuvuga reba rireba abakozi bose bo mu bigo duba batari abakozi ba leta bagengwa n'iteko ry'umurimo nyine nabo muri mu bucukuzi bwa mine na kariyeri nabo ni abakozi nabo bagengwa n'iryo tegeko iryo tegeko rero iyo ugeze muri ubwo bucukuzi kuko hari igice kinini ubucukuzi ni igice cyangwa se sekita itanga umusaruro mwinshi ku bukungu bw'u Rwanda ni rwego rwa kabiri rutanga umusaruro mwinshi ku bukungu bw'u Rwanda bikaba rero bituma leta ishyiraho politike n'amategeko igashyiraho na minisiteri zibigenewe hakabaho n'abakoresha babona ibyangombwa ariko aba bakozi bakajya gukora muri ka kazi mu buryo bw'akajagari iyo tuvuze akajagari ngo tuba tuvuze uburyo umuntu yinjira mu kazi yinjira mate afatwa ate iyo agezemwo avamwo ate ibyo bita gusezererwa ugataha rero uburyo binjiremo buba buri mu kajagari twarabisobanuye ubushize ni ukuvuga ngo nta masezerano y'akazi bafite kutayagira twababwiye ko ingaruka zabyo ari nyinshi harimo guhemberwa mu ntoki kwa gatandatu bakayamara harimo gukora iminsi myinshi cyane itagira insimbura gusimbura amasaha y'ikirenga harimo guhembwa udafite banki uhemberwaho harimo gukomereka mu kazi bakakubwira ngo ugende wirwarize kandi umukoresha agomba guha ubutabazi bw'ibanze no kuguha wenda nko kugushinganisha hari ugupfa bakubwira ngo wari waje kwiba hari kudaha umuryango wawe iby'amategeko amuteganyiriza aho witabye Imana uri mu kazi hari ibintu byinshi cyane biba hari kwirukanwa kwa hato na hato basanga abantu barukanwa nabi hari kutabaho ibintu byo kubarinda barimo kugira kandi gucukura kandi ari itegeko ari inshingano z'umukoresha twari babwiye ubushize mu kibiti inshingano z'umukoresha harimo no guha umukozi ibikoresho akenera mu kazi mu gihe agiye mu kazi so ubwo buzima bwose rero bugatuma nabo ubwabo
bakora muri kakajagari mukamera nkaho icyo mupfana arimo guhimana niko nabyita yego isa ni saha n'imvuyigoye barasiba akajya kwihingira bakaza guruka bamaze guhinga icyo gihe ntago ushobora kuba ngo ubucukuzi buragenda neza kumukozi umukozi nawe yashatse asiba kuko nawe ishatse uramwirukana kandi ushatse uramuhemba cyangwa na muhembe ariko nabo bikarangira bagaragaye nk'abakene bagaragaye nk'abantu b'abakene badafite ikintu bigeje kuko iterabere ryabo riragura kuba barigeraho mu gihe badafite umurongo ngenderwaho mu kazi kabo ka buri munsi niba adashinganishije akaba nta bikoresho by'akazi afite akaba adahembwa cyangwa ngahemberwe ku gihe urambwira ko umuntu azatera imbere gute ni hahandi azayafata kwa gatanu ku cyumweru akaba yayamaze kwa mbere akaba agize gute akaba gifite bwa buke ya ni nahandi ahembwa n'amafaranga tumve mukoresha yamushyizeho ku buryo iyo umusaruro wiyongeye ku rwego rw'isi atabimenya cyokora bagabanyuka ayo makuru akayamenya bakanamugabanya ntacyo ari bwongereho so sendikaro yaje gukora iki yaje gukemura ibyibazo byose mu by'ukuri mu nshamakeya niyo mpamvu kugira ngo umukoresha wo mu Rwanda wo muri mu bucukuzi adahura n'ibibazo bijyanye n'amategeko twahisemo kwifashisha uburyo butandukanye bwo kuyamenyekanisha harimo ni televiziyo yacu cyangwa se yanyu ya BTN murakaze cyane so twavuze ku bintu byinshi tumaze iminsi isobanuye ku cyo bita amateka ya ministeri w'umurimo yagiye asohoka mu minsi yashize harimo irivuga ibintu umuntu ahabwa iyo umuryango w'umuntu uhabwa ifite umuntu witabye Imana ibyo bagomba kuguha isanduku bagomba kuguha uko ibingana ngo bagushyingure amafaranga y'umuzamariya bagomba kuguha ibyo twarabisobanuye ubushize twavuze ibyaha binini bitwe ngo ibyaha bikomeye mu kazi ukora ugahita wirukanwa amasaha 48 ku bigiye byamenyekaniye ejo muri twavuga ibintu 16 17 bigaragara mu mategeko uyu munsi rero twagarutse 17 bigaragara mu masezerano y'akazi uyu munsi rero ati akeneye kumva amagrande allo batangiye kutubaza wi urinde uherereye hehe yego ikibazo cyawe cyari ikihe okay ukintu ngiye gukorera ngiye gufata nimero yawe ndaza kuza kuguhuza n'ababishinzwe unanyihanganira niba ntarahise mbikora urakoze cyane sorry rero kuguca nta kibazo umuturage afite uburenganzira kutumanaho ubu u Rwanda rurakomeye umuntu wese azi guhamagara no kwibariza nibyo biradufasha so rero uyu munsi ubwo twari tumaze kubona ibikubiye mu masezerano y'akazi yanditse yego tugiye kurebera hamwe no tuvuye mu mateka ya ministeri w'umurimo dusubiye mu itegeko ry'umurimo yego donc itegeko ry'umurimo nimero 36 bare 2018 ryo kwa 38/2018 rigena donc ari iteko ry'umurimo mu Rwanda yego ingingo yaryo ya 18 ivuga isubikwa ry'amasezerano y'umurimo donc ufite amasezerano yo mu kazi ariko hari igihe asubikwa yego ni ryari bayasubika biba byagenze bite kugira ngo turebe n'abakoresha bajye baha abakozi ibihano ngo byo gusiba nk'ukwezi kose cyangwa amezi abiri ngo barakwicaje kuko babyita turebe ibyari byo muri bintu so isubikwa ry'amasezerano y'umurimo ribaho mu gihe amasezerano adasheshwe ariko abayagiranye bagahagarika zimwe cyangwa zose mu nshingano bari bafitanye inshingano buri ruhande rusigarana zigomba kuba ziteganywa n'iri tegeko cyangwa se zumvikanyweho n'impande zombi amasezerano y'umurimo asubikwa kubera imwe mu mpamvu zikurikira donc iyo amaze gusubikwa ntago abasheshwe ariko buri ruhande rugira inshingano rusigarana hari uvuga ati ngewe nubwo turasubizwe uzakomeza nguhembe cyangwa se sinzongera sinakomeza guhemba cyangwa se uzageza rimwe mu cyumweru nanjye nzayanguhaye w'umubyizi biterwa n'uko mwumvikane muri iryo subikwa ariko ntago abasheshwe mu by'ukuri ariko ubundi ukiri aho ngaho gusesa amasezerano no gusubika amasezerano bitandukanye gusubika amasezerano ni igihe imirimo ihagaze yo gukora ariko batakwirukanye okay so ntuhembwe ukabura aho ugifite umwanya muri kazi ku buryo batakwirukanye
ibyo ushinzwe cyangwa ibyo umukoresha washinzwe muri icyo gihe mu byumvikanaho bitaho bihuriye n'itegeko ry'umurimo. So impamvu zishobora gutuma basubika amasezerano y'akazi ya mbere niyo habayeho guhagarika umurimo cyangwa gufunga ikigo hakurikijwe ibiteganywa n'itegeko. Guhagarika umurimo ni igihe abakozi bashobora kuba bigaragambije hari ibyo batumvikanyeho n'umukoresha. Kwigaragambya murabizi ko byemewe mu itegeko nshinga, ariko mu byerekeye abakozi iyo sendika bafite sendika yarakoze ibishoboka byose ngo ibintu bikemuke bikanga habaho ibyo bita nyine kwigaragambya, ariko bitari kumena ibikoresho bifite kwigaragambya ariko mu mahoro kwa mu mahoro mukagenda mugahagara mukambara neza cyane amenyesheje na polisi n'izindi nzego ari inzira binyuramo nyinshi cyane nubwo wenda mu Rwanda urebye mu Rwanda abantu bumvikana vuba ntabwo biragira aho ngaho ntituragira bene abantu cyangwa se gufunga ikigo birashoboka ko hari ikigo gifungwa bitewe n'ibyo amategeko ateganya. Ibyo twaribonye biri mu ngingo y'ijana na cumi na kangahe z'inyuma na cumi na kabiri ngira ngo ikigo gishobora gufungwa umukoresha afite impamvu kandi yabibwiye n'abakozi usanga harimo ikibazo gishobora gutuma abantu batinjira mu kigo nakakifungira. Ubwo bikaba bifite amategeko abigenga nabyo ntabwo arupfa gufunga mu gitondo ngo ngume mutasi. Icya kabiri, iyo umukozi ahagaritswe nk'igihano cyo mu rwego rw'akazi mu gihe cy'iminsi umunani y'akazi, murabyibuka ko mu ngingo za 44 cyangwa na 5 byerekeye uburyo umuntu ahana abakozi, guhana umukozi umuhana igihano cya mbere byarahindutse. Njye nibitse abantu ko iri tegeko ni rya 2018 ryasimbuye rya 2009. Saba ibintu kera byakorwaga ngo kwihanangizwa bwa mbere bwa kabiri, ibyo bintu byavuye mu itegeko rishyashya ntabwo bikiriho. Iri ngiri bahana gute? Bahana bihanangiza umuntu mu magambo bwa mbere, bwa kabiri bakamwihanangiza mu nyandiko, bwa gatatu bakamuha iminsi 8 y'akazi adakora, bwa kane bakamwirukana. Uko kuguha iminsi 8 y'akazi babyita kubusubitsa amasezerano y'akazi. Ubwo nawe bibaye impamvu yindi yo gusubika y'akazi asubikwa. Ya mbere byabaye imyigaragambyo, ya kabiri byabaye gufunga ikigo, ya gatatu noneho ni kuguha iminsi 8 y'akazi y'igihano cyo mu rwego rw'akazi. Iyo ngiremewe. Icya kane, iyo umukozi ahanishijwe igihano cy'igifungo kitarengeje amezi 6 baravuze ngo tuguciye igihano mu gihe mu rukiko bakaguhana agakatirwa, ariko mu gihe kitarengeje amezi 6 icyo gihe ikigo ntikikwirukana. Aho urangirije igihano cyawe cy'amezi 6 uragaruka mu kigo, ariko nyine ntibaguhemba, birumvikana. Icyo cyose ntemera ko bajya bagikora mu Rwanda, utaba batagikora barahana. Sibyo barahana, ufungwa amezi 6 nagaruka asubire mu kazi. Cyangwa se iyo afunzwe by'agateganyo mu gihe kitarengeje amezi 6 ari ugufungwa by'agateganyo utarakatirwa. Yego, ariko iyo amezi 6 ashize ikigo gisesa amasezerano kirakwirukana. Okay, iyo rero 6 arashira bikiri aho ngaho bikizungurutana, ibyo bita ngo barazungurutana biraho ngo babaye bamuhaye ukwezi ngo yamanutse amezi 6 wagira ibyago 6 akuzura umukoresha arakwirukana. Aho ho buri mu gihirahiro, buri mu gihe ufunzwe. So rero aho naho murahumva ko nawe ni impamvu yo gusubika amasezerano mu gihe cy'amezi 6. Hambere tuba tumaze kubona ni iminsi 8 y'igihano nabwo abasubitswe ntabwo bakwirukana. Hano ntibakwirukana. Icya kane, iyo ikigo gihagaritse imirimo yacyo by'igihe gito bitewe n'impamvu z'ubukungu cyangwa za tekinike, ibyo nibyo bikunze kubaho. Umukoresha akavuga ati mbaye mbasubitse amasezerano mu gihe cy'impamvu z'ubukungu na tekinike mu gihe kitarengeje iminsi 90. Amezi atatu. Ni nabyo bakunze kwitwaza abakoresha benshi, ariko hari igihe tuba duti ubukungu niki cyerekana ko mwakenye, kuko hari igihe abakozi bakubwira bati nta kibazo gihari hano, ahubwo arashaka kutwihunza akazashyiramo abandi, noneho akitwaza ngo ni ubukungu na tekinike, kuko itegeko ribyemera mu ngingo ya 21 y'iyi ngingo turimo turavuga. Binashoboka cyane ati kubera impamvu z'ubukungu na tekinike ubaye ugiye muri shomaje tekinike y'amezi 3. Nicyo bivuga, iyo 3 ashize baravuga bati akazi kadahari gafatwa nk'akadahari, bakubwira icyo bita imerekeza zawe ukigendera, ntabwo baguha indishyi. Biratandukanye, twarabisobanuye ubushize. So rero ibi bintu nabyo bisigaye ari ikibazo gikomeye cyane, ku buryo turimo kureba tuti
ni hazabaho ubuhe buryo turimo gushakisha turimo kubikora ubuvugizi ku buryo yudekarenga ubukungu bwagenze nawe muri company yanjye ugomba kufite ugomba kufite company n'amategeko yagendeho yerekana ko aguye muri faida muri injira mukinjira no muri income y'ikigo mukamenya niyo dushaka niho dushaka niho dushaka kugera mu byukuri wenda twe ntitwabikora ariko hari itegeko hari ukuntu hashobora kuba ubuvugizi hakazaho amabwiriza agenga ibyo bita kudekarira ko waguye mu gihombo gishobora gutuma ufata abakozi ukabashyira mu mabuzi ubukungu na tekinike mwibuke ko iyo wirukanye aba bakozi nyuma y'iminsi 90 uko guti akazi karabuze reka mbasezerere mu ngingo zikurikiraho ya 22 ivuga ngo uburenganzira umukozi agira bwo gusubira mu kazi igihe yagasezerero kubera impamvu z'ubukungu na tekinike bakavuga bati umukozi wese wirukanwe muri ubwo buryo abafite uburenganzira gusubira mu kazi mu gihe cy'amezi 6 iyo habonetse akazi ashoboye gukora muri cya kigo kandi ajyaho adakoze ipiganwa niwe baheraho rero abakoresha benshi yashaka kwihunza agucisha muri shamari tekinike akakwirukana akimara kukwirukana agahita yangaje undi muntu waba utazi ko ingingo ya 22 yakurengera ukarikiraho nawe akaguti bara nyine byararangiye kandi ntiyagushakaga mu kazi ubu rero nibyo tubwira abantu tuti ababizi bahita batwereka ko barenganye none aka aribwo tugiye kubarenganura tuti wangaje abandi bakozi amezi 3 atari yashira kubeza mpamvu uyu nguye afite uburenganzira bwo kugaruka iyo tumushubijemo ubwo tujya kuri igihe cy'ibita indishyi ntaga muyimerekeza mbere yayo yamuhaye imerekeza mwirukana yego za mezi 2 kugeza zitangira kuri 2-3 bitewe n'igihe agenda aba yaragiye amaramo hashira amezi angahe agashyiramo undi muntu tuti uyu muntu garura wa wundi kubera ko wamushyize ku mwanya wa wundi n'abashoboye kandi itegeko rimwemerera ko ntiyagiye kubera ubuswa bwe ni ukubera ko wadekareye ko ubukungu butariho none uwangaje abandi bakozi icyo gihe rero tanga indishyi ibarwa hagati y'amezi 3-6 bitaramara imyaka 10 waburengeje 10 ikaba hagati ya 3-9 so ubwo ubona n'undi mukinuza iyo wirukanye umukozi muri ubwo buryo washatse kumuhima gucisha muri zanzira zindi icya gatanu ni iyo habayeho guhagarika umukozi ukorwaho iperereza mu rwego rw'akazi mwibuke ko muri aya mategeko mashyashya umukoresha yemeye guhagarika kugira ngo bagukoreho iperereza mu gihe kitarengeje ukwezi nabyo biri mu ngingo yayo nyuma y'aho ngaho gatoya so muri uko kwezi yasanga uri umwere umushahara wawe warakubikiye ukabusubirana yasanga utari umwere ubwo ugahanwa ntunahembwe yego so ibyo nabyo byo gukora iperereza nabyo bijya mu mpamvu zisubika z'amasezerano y'akazi ni mu gihe wenda ukurikiwe kiranyeho icyaha runaka cyangwa se wakoze ikintu runaka ntarakantu kabaye mu kigo noneho rero bakavuga bati tugiye kuba twaguhagarika noneho tugukurikirane twitonze nabyo wemerewe kuba wahagarara ya nyuma rero ni iyo hari impamvu ndakumirwa zituma imirimo y'ikigo ihagarara habira nk'uko habaye za covid buriya ni impamvu ntakumirwa icyo gihe umukoresha agushyira mu ihagarikwa ry'umusubika ry'akazi ariko ikitegeko rivuga nti ubu ni rigomba kurenza amezi 9 amezi 3 ubu byarakomeye impamvu turi mu muco w'ibiganiro cyane kuko itegeko ryo itegeko guhita urishyira mu bikorwa biragoye muri ino kontekisi turimo biragoye kubera covid-19 cyangwa n'abantu batari banabisobanukirwa izindi mpamvu rero zisubikwa y'amasezerano y'akazi y'umurimo zigenwa binyuze mu masezerano y'umurimo amategeko ngengamikorere y'ikigo cyangwa se amasezerano rusange ni ukuvuga iki ubu tubonye ibintu 6 bishobora gutumaho amasezerano y'umukozi asubikwa yego habaye imyigaragambyo y'abakozi abayasubitswe igihe gitoya ikigo baragifunze kubera impamvu zidasanzwe nabyo zifitewe ibisobanuro cyangwa se umukozi wamushyize mu gihano cy'iminsi 8 bigenda na bya bihano by'abakozi ubwo ni kimwe mu bihano kandi udahemberwa cyangwa se umukozi bamushyize muri shamari tekinike imirimo ubukungu bwagenze nabi cyangwa harimo byari bya tekinike barimo kuvugurura ikigo bigomba kurenza iminsi 90 cyangwa se bari muri kwa kwezi kw'iperereza kubera iperereza ririmo kugukorwaho nabyo ntibigomba kurenza ukwezi hanyuma ikindi iyo ari impamvu ntakumirwa nk'uko habaye nka za covid ibigo bigaragara rero izindi mpamvu wumva ukuntu bavuga izindi mpamvu zishobora kubaho bisaba kuba mwarabishyize mu masezerano y'akazi byanditsemo sibyo
bisaba kuba mwarabishyize mu masezerano y'akazi cyangwa se mu mategeko ngengamikorere y'ikigo by'ibita internal regulations and delegations cyangwa se amasezerano rusange. Ibi biravuga iki? Biravuga ngo ubundi buryo wahagarika umukozi mu gihe gitoya haraho nge cyangwa kuvuga ngo umukozi ngo yamenye ikintu ngo hano ngo tumuhagarika ngo tumuhagarika amezi abiri y'akazi ngo yigihano cy'amezi abiri cyo kubuhagaze igihano cy'ukwezi cyo kubuhagaze ibyo ntago bibaho kugira ngo biyeho ibyo bintu bakoresha bisaba kuba mu masezerano y'akazi mwarabyumvikanye ngo nukora ibintu ibindi buzahagarara ukwezi niko bavuga hangara birasaba none se kuba mwarabishyize mu mategeko yihariye y'ikigo hari abantu batagira ibyo bita internal rules and delegations cyangwa se zikaba ziriho ariko zidafite bene aya masezerano ibya magambo atanditsemo mwibuke ko mu ngingo y'ijana na rimwe y'itegeko ry'umurimo basobanura uburyo amasezerano yihariye amategeko yihariye y'ikigo nabwo ajyaho ate ajyaho ategurwa na management y'ikigo bakicarana n'intumwa z'abakozi cyangwa se abahagarariye sendika mu kigo bakabanza bakayaganiraho ibihano discipline procedure zirimo zose barangiza bakabiha umugenzi w'umurimo akabiha umugisha bakazaza bagasobanura abakozi mu nama rusange ifite na list y'abakozi bari bahari barangiza abakozi bamara kubiterera bakanabyemeza bakabimanika ahantu mu kigo ahantu bigenda bigaragara. Ubwo rero niba muri ayo masezerano mu mategeko yihariye y'ikigo mutarashyizemo uburyo amasezerano agomba gusubikwa bitari muri ibi ngibi bitaratu maze kuvuga mutarabishyizemo ngo mubyandike icyo gihe aba ikibazo cy'uko uramutse umukozi umuhanisha ikindi gihano cyo kumusubikira amasezerano arakurega kuko ntaho byanditse mu masezerano mugenderaho cyangwa se none ibyo bita amasezerano rusange ni igihe habaye imishyikirano hagati y'intumwa z'abakozi n'ikigo none umukazumvikana ngo twumvikanye ko ibi ngibi wenda tumaze kubona imyitwarire y'abakozi bitwara nabi tumaze kubona ko turabona hagomba kugira ikindi gihano kubera ko hano kwirukana wirukanye bazaca ibintu kandi none gukurikiza bya bihano bindi nabyo biri mu mategeko nabyo tubona bitoya reka twumvikane uburyo mukubona amasezerano rusange bita amasezerano rusange ava kuri babyita nyine ngo collective agreement sibyo noneho rero cyangwa se convention collective ni ibintu mukorana mukumvikanaho. Ngibyo riri ibintu mu by'ukuri bituma amasezerano asubikwa by'igihe gito bya bindi bitandatu ibindi bikaba byagenwa soate mu masezerano y'akazi cyangwa mu masezerano rusange byo bita convention collective cyangwa se mu byo bita amategeko yihariye y'ikigo. Niba rero mutara byanditse ahantu somewhere ahantu kwege pare mu byumvikane uzasuka amasezerano y'umukozi kubeza impamvu tuvuze hano haruguru ubundi buryo uzasubikamo bwose umukozi azakurega kuko banyanyije n'amategeko n'amabwiriza. So numva rero ni ibintu nari nateganyije ku byerekeye ukuntu aya masezerano twavuze yanditse asubikwa bakajyaho twanabonye yuko gusubika no kuyasesa ari ibintu bibiri bitandukanye yaseshwe ntagaruka bagutwa ukwiye uko yasheshwe baragusezera ibyo bita imperekeza ariko nanone hari ikibazo gihari cy'uko abantu cyane cyane abakoresha ibi babyirengagiza mu nyungu zabo n'abakozi nabo ibi ntibabimenye mu bihombo byabo kuko akenshi iyo umuntu agusezereye mu buryo bunyuranyije n'amategeko usanga akenshi ari wowe ugize gute ari wowe ubihombera mu BTNR. Oui, wahageze? Tumeze neza. Urinde uherereye he? Yego. Turakumva piye uri muri Nyabimata. Ego igitekerezo cyawe Pierre rero aragiye ariko arongera mu kanya yohereze ubutumwa cyangwa se aduhamagare. Ni byo ramaze kutubwira ariko turabibutsa yuko umurongo wa telefone urafunguye na message zirahari rwose ndazisoma mutubwire ibibazo byanyu mufite bigiye bitandukanye kuri aya mategeko cyangwa se n'ibindi bihura nabyo mu kazi kabo ka buri munsi cyane cyane abakora mu bijyanye n'ubucukuzi uyatinyija abantu bagengwa n'amasezerano arangira. Ati batwigeho kuko iyo bashaka kugusezerera umuntu bamutegera ku masezerano umuntu agataha amara masa. Ati abantu bagengwa n'amasezerano arangira mushaka kuno mubigaho
ati uko yabashatse kukwiyenzaho barakubona bagendeye kuri ya masezerano n'ubundi ah birumvikana ibintu bita amasezerano arangiragwa na igihe kizwe niko bayita ubundi muri terime mu buryo bw'amategeko abantu babaha amasezerano hari ibintu twize kuvuga bijyana na akarengane gakorerwa mu kazi twize kubisobanuraho mu bushize mu byo twasobanuye ubushize yego tuvuga nyine kurindwa ivangura mu kazi byari ni ingingo ya 9 ivangura mu kazi iri mu buryo bwinshi ariko ahanini rikanagendera no hari nanone ku ngingo ya 8 hari ibyo bita kubuza guhoza ku nkeke ukuriye mu kazi hagamijwe imibanire n'umuzabitsina so iyo zindi ngingo zose zifite icyo bivugaho ariko dushaka kuvuga hari akarengane kabera mu kazi kubera imwe mu mpamvu ebyiri so ati ni ikijyana n'imibonano n'umuzabitsina cyangwa se ni ruswa ishingiye ku mafaranga amasezerano yo igihe kizwi iyo umuntu yafite bakabona hari abakoresha cyangwa abagukuriye batari ba boss direct ariko begereye ba boss bashobora kugukangisha ko amasezerano wagiye kurangira kugira ngo batazaguha andi bakagucisha mu nzira z'imibonano mpuzabitsina cyangwa se bakagucisha mu kibazo cya ruswa warambirwa cyangwa warakara ugafata ntuza ariko nanone rero biragoye kuvuga ngo umuntu arakuvugira mu itegeko ryana hello allô? Ok. Allô? Oui. Ok, je vais vous dire que je suis numéro 0 7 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
niba ari cooperative ugufite cyangwa cya RCA niba ari company ufite cyangwa cya RDB to hagati ye nawe hari ikintu bita umurimo uwo muntu abari umukozi icyo bita amasezerano atanditse baba bafitanye ntago umukoresha yemerewe kumara iminsi 90 adakoze amasezerano yanditse biri muri ritegeko ubu rero uyu munsi none umukoresha hari risk abantu baracyabiganiraho ngo barebe umukozi ukora nyuma y'iminsi 90 afite amasezerano atanditse yitwa iki ayo masezerano afitanye yitwa iki yego ubu rero hari ukuvuga ngo umukoresha ahagaritse akazi kandi ntiwaruzi ko kazahagara kuko mutabivuganyeho yego ubu rero icyo gihe ubundi yagira ngo munatandukane neza bitababirebire abaha imperekeza mukagenda igihe cyose mumaranye kirengeje umwaka ese ko wenda nkabo baba barangije imirimo yabo bagiye ubona ko nabo batazagaruka cyangwa se kugaba bakoraga birangiye ese baraguha imerekeza cyangwa se baragusezera kandi nabo imirimo yabo irangiye bagiye eh y'imirimo irangiye nicyo navugaga kutumvikana n'umukozi igihe azamara mu kazi ubundi umukoresha uzi icyakora afata aba bakozi bagahana amasezerano n'igihe kizwi cyakiri n'umugenzi wacu yamaze kubaza mu kanya yamara kubaha amasezerano n'igihe kizwi kiba kizajyana n'ubundi n'igihe imirimo ye izarangirira yego noneho bikarangirana na ya mirimo we ashobora kurangirana mbere imirimo itararangira akamwongeza azi andi y'igihe kizwe kwenda cy'amezi nk'atatu kugira ngo birangirane kugira ngo atagwe mu mutego wo gukora amasezerano utazi ubwoko bwayo bizatume n'abakozi bamuhagararaho ariko akaba iyo yari yabikoze gutyo yaciye amasezerano n'igihe kizwi akarangira nta gihe nta kintu nk'umukozi yego iyo amasezerano arangiye uragenda nta kintu waguha yego ariko niba utabifitanye umuntu n'amasezerano akaba arimo arakora kuko gutse munsi akazi kararangiye ashobora kuriga ko wahagaritse imirimo ye utamuhaye imperekeza ukabana hari kabana risk yuko yakurigira icyo bita indishyi kuko akazi ko gahagaritse atarabitekerezaga we ntiyaraze igihe muzamara cyangwa mutanabiganiriyeho yagiye afashe utudeni avuga ati ndajya afite akazi karacyari imbere ariko mu by'ukuri mwe mwahagarika mukaba mumushyize muri risk okay icyo kirumvikana hari undi wabajije ati se ugiye nanone kongera kuregera yuko uwaguhagaritse ku kazi yashyize mu undi muhuje imirimo cyangwa mukora akazi kamwe ntabwo uba winjiye mu buzima bwa ya company cyane ko ugenda baguhaye ibyawe ntabwo uba winjiye mu buzima bwa ya company uba winjiye mu burenganzira bwawe ni uburenganzira bwa bitewe n'ukuntu aba yavuyemo mbese nimba bidashoboka habesha maje technique akagenda agasezera bakamuha hariya bamuha iki iyo bamusezereye imerekeza okay baguha imerekeza yawe bitewe n'igihe umaze ku kazi uragiye birarangiye ariko kubona tipa avuyemo bagashyiramo jamari ndakurikiranye ko jamari n'ubundi yakoraga ibyo nanjye nakoraga mibyararangiye wambaye yanjye nta wanyambuye ndasubira muri company gukora miki yabaye reka maze bisobanure neza ingingo ya 22 ikivugana nari nabivuze mu kanya iravuga ngo uburenganzira bwo gusubizwa mu kazi nyuma yo gusezererwa kubera impamvu z'ubukungu cyangwa za tekinike yego hari ugusezererwa mu kazi mu bundi buryo butari ubwo ngubwo yego bagaguha utwawe ukagenda hari no kuvuga ngo tugwaha ibyumwe amezi atatu ugiye kwicara ari za mpamvu twavuga za mbere muri ya nyungu ya 18 zijyana n'ibyo bita isubiko ry'amasezerano bamara kugubwira ngo ugende wicara amezi atatu yashira bakagubira ngo ati imirimo ntayihari reka tugusezeye tubwe ibyo bita imerekezo zivugwa mu ngingo ya 31 iri tegeko twarazivuze ubushize ukagenda mu by'ukuri ntabwo ugiye kubira ikindi kibazo ugiye kubira ikibazo cy'ubukungu na tekinike iyo ibyo rero birangiye ubusiganye ubundi uburenganzira buvuga ngo mu gihe hatara ngiye kukigusomera bacyumve ngo umukozi usezerewe ku kazi kubera impamvu z'ubukungu cyangwa iza tekinike kandi akaba atarengeje amezi atandatu uhereye igihe yasezerewe afite uburenganzira bwo gusubizwa mu kazi adakoze ipiganwa iyo yujuje ibisabwa ku mwanya umukoresha akeneyeho umukozi uwe rutubajije ngo byaba ari nko kwinjira mu buzima bw'ikigo ngo gucya agiye kubibaza uburenganzira bw'umwemerera kubaza impamvu atashubijwe mu kazi ko bashyizeho imyanya ashoboye nayo kuba yakoraho yego bo reka tuvuge wenda ko yanabimenye yanabimenye akanandika we akandika avuga ati uyu mwanya mwavuze gukoraho ngenda ushoboye
kandi sindi mukuri piganwa akabivugana mbere yego akandika letter yabimenya ati hari umwanya hariya ngiye ndagira ngo mbibutse ko amezi atandatu atarashira munsezereye uyu mwanya muri uyu mwanya muri uvugaga ndawushoboye iyi letter akayidepoza nyuma yaho bagashyiramo umuntu ujya kurega ameza ngatarashira atandatu atarashira asezerewe mu kazi kubera impamvu z'ubukunda technique nizo zimpamvu zishobora gutuma usubizwa mu kazi uko izindi zo ziba zifata abari izindi impamvu zitakwemera gusubira mu kazi icyo numvise nuko kuba bagusezereye kubera chômage technique kubera impamvu z'ubukungu niza technique kandi warabanje kujya muri ijyasubika ry'amasezerano yego ariryo bita chômage technique zigategwa nuko barimo kora niba bya kandi rero bwa bukungu butameze neza nibwo butuma wongera ukamenya ibibera muri ya company kugera igihe usubiriye mu BTN hello uyu ngo namwakire ariko ntahari BTN hello okay urongera rero mukanya utubwira amakuru yawe kwameze kubera ko ntago tubashije kumvikana nimero ni ya indi ni 07786685 batugezaho ibibazo byanyu bigiye bitandukanye aho mukorera mu bigo wenda bitandukanye ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro cyangwa se n'ibindi bigiye bitandukanye cyo nkundira rero nuko bo baradufasha nubwo twa tutari muri sendika rero tukamenya amakuru agiye atandukanye cyane ko bijyana n'amategeko agenga umurimo nimo ndabona telefone zikomeza kwanga kuri cya kibazo cya muntu yego niba nta telefone iriho okay charbere ale bitiene oui turakumva yego yego hashize igihe kingana iki mugiye mwabuzaho mwamenyesha ikibazo cyanyu mwabuzaho mwageza ikibazo cyanyu gabanya volume ya televiziyo yawe urongera umpamagare uwagabanyije volume ya televiziyo yawe kugira ngo twumvikane gusa ikibazo cye kirumvikana kana kiri n'uyu nguyu kugira ngo udusubirize rimwe BTN allo oui mwiriwe yego wahageze urakoze cyane yego bo akamere kuri wanyuma hera kuri uyu iki cyo ni kamera ya Brigitte ni kamera ya nge namuyobora ku mugenzi w'umurimo wa karere abamo yego akamufasha wenda yaza tuvugisha tukamuriyanta neza uko birimo araza kuza gusoza ikiganiro cyacu hari gufata nimero yawe kugira ngo aze kuza wenda kuba yakwandikira kuri byinshi birambuye gucoza gusa haba harimo akarengane niba mu myaka 10 amafaranga ye cyangwa se umugabane we yari yaremere kuwutanga cyangwa se kuwuhabwa akaba yarasezerewe mu kazi akaba atarabonye n'ayo amafaranga ye wasanga afite nk'imyaka 40 niba aze kurindira 5 nazi nimba zaba akiriho ku kindi kibazo ni wari wabajije ati ati ngo barabahagaritse kubera impamvu za muri chômage technique babashyiramo mwakurashize ngo twabuze aho tubibaza warigenje oya kireroshye icyambere cyo buriya
igihe cyose hatarashira imyaka ibiri ikibazo kijyanye n'umurimo kiba gifite agaciro yego to nubwo ngo icyo agiye gukora imunsi wa none azandika ibaruwa bishyira hamwe bandika ibaruwa bandikira umukoresha bayitware yego basaba umukoresha kubaha imperekeza kubera ko akazi kararangiye nubwo atabatumyeho ngo akabahe akaba amaze kurenzaho amezi ingero nk'arindwi niba hashize umwaka koko yego so hanyuma bakishyuza izo mperekeza iyo baruwa bagaha kopi bakamenyesha umugenzi w'umurimo mu karere kabo yego byaba babona batinze bakajya no kureba umugenzi w'umurimo bamubwira icyo bagize kugira ngo nawe abafashe gutumiza umukoresha ngo baze bahurire aho ngaho yego ibyo birashoboka ariko ikindi kintu kiriho nanone nuko bashobora kugenda iyo baruwa yabo ntibayakire icyo kibazo gikunze kuba mu bantu wagiye ugasanga nta ukwakira n'umusekirite wakuza kwinjira mu kigo cyane kugira ngo babone ya ntoza kugira ngo babone uko ikintu cya mbere bakora ni bariya bantu ntibazinjire hano icyo kintu cya mbere ntibazinjire hano kandi kuko utahinjira niko kubura bwa burenganzira bw'amafaranga yawe ushaka kwishyuza y'imperekeza icyo gihe bigenda bite icyo gihe bajya kureba umuyobozi w'akagari niwe wenyine ufite uburenganzira bwo gutwara ya baruwa akinjiramo akayibaha bakamuteraho kashe ntawe ubyumwangira icyo gihe agahita guha ibaruwa yawe ugategereza iminsi irindwi irindwi yashira ukajya kureba umugenzi w'umurimo umubwira ko mwarenganye nyine ariko nawe mwaramugendeye kopi bwa mbere yego ikintu cyica abantu benshi muri rusange ni ukutandika benshi burya bagenda bakicecekera ntibandike cyangwa se ntibamenye uburyo bandikamo cyangwa se bakaba babagisha inama kutamenya uburyo bandikamo kutamenya amategeko abarengera kutagira kontra zanditse kuko nyinshi aba ari veribare iyo bihuriye rero bigahura n'umuntu utarize nyamubwire yuko abihombera nagira ngo mbwire abantu ariko abantu badafite amasezerano yanditse ntibakajye bagira impungenge muri iyo ngingo ya cumi n'imwe ivuga iby'amasezerano yanditse natanditse bavuga ko gihamya y'amasezerano y'uko wakoraga ahantu iyo ari yose iremewe ni ukuvuga ngo umukoresha ushobora kuguhakana akakwitakana ukaba ufite ibindi bimenyetso byerekana ko wakoze aho ngaho ahantu waguraga fanta buri munsi aho waguraga fanta aho waguraga muri resitora umuyobozi w'umudugudu umusekirite numvise ngo na mesaje yakwandikiye avuga ati genda nzanira akantu kwa Jean Marie mubabwire abakozi ko tuzatangira ejo yego ejo hari inama rusange ejo hari inama rusange y'abakozi ibyo byose ni ibimenyetso ubika byerekana ko wakoraga ahantu yego kuko sinakwandikiye tutaziranye nibyo undi ati mwiriwe tubashimiye ku kiganiro murakoze cyane ati dukora muri kowadu ariko badufitiye imishahara y'amezi atanu turabasaba ko mwaduha inama y'icyo twakora turi abakozi cumi n'umunani amazina ye ntabwo ndi buyavuge ku mpamvu z'umutekano we umwe muri kowadu ni abantu cumi n'umunani babafitiye imishahara y'amezi atanu yose twazanaganira nyuma ariko ikiriho ni giki yego igihe cyose umukoresha atarakwishyura urabanza ukamwandikira ibaruwa yego mukishyuza amezi abafitiye iyo baruwa mwanditse bwa mbere muha kopi umugenzi w'umurimo yego mwaba mufite sendika icyo gihe sendika nyine mukayigenera kopi yo mu kigo okay hanyuma rero etape ikurikiraho ni niyo kumenyesha umukoresha ko kubera kubura amafaranga yo kuza mu kazi tike nyine mutagishoboye kuza ku kazi mwese mugasibira rimwe ariko nabone mukajya no kurega uko musiba niko mujya no kumugenzi w'umurimo byose biterwa n'uburyo umukoresha nabyitwaramo ashobora gusanga basuzugura ashobora gusanga atababwira neza ashobora gusanga atabasobanurira ikibazo ko giteye ariko nanone niba nawe afite akantu k'ubumuntu nta muntu waza gutera iperi buri munsi wawe atabona yitiki n'ubuzi byanacitse byanayo urumva aba ari ikibazo kirekire cyane ariko ibanga rya mbere bandika ibaruwa bamwishyuza amezi atanu yaba afitiye okay uyu ati mwiriwe neza umuntu ukoze imyaka hejuru y'itanu akorera ku masezerano avugururwa mu gihe amasezerano arangiye bakamusezerera nta mperekeza abaza urumva akora amaze imyaka itanu irenga itanu akora akora ku masezerano avugururwa yandi twavuze atatu atanu atandatu atatu ntabwo afite umwaka ntafite ibiri bikagenda bikazamuka bikagera ku myaka itanu ese mu gihe amasezerano arangiye bakamusezerera aya nyuma nta mperekeza asaba ntayo nta mperekeza asaba okay imperekeza ahubwo
zakaje mu gihe habaye impamvu zituma amasezerano aseswa yego impamvu zazanyizemo n'amategeko noneho ahubwo ikibazo kivuka kimeze gute kandi nacyo nyisobanureho neza hari abantu basigaye babyitwaza bakajya baha abantu amasezerano igihe cy'umwaka kuko itegeko ravuga ngo umuntu wese umaze amezi 12 adahagarara mu kigo iyo bibangwa ko ahabwa imperekeza bamubaha imperekeza z'amezi 2 utararenze imyaka 5 waborengeje 5 kugeza ku 10 kugira imperekeza z'amezi 3 none hari abantu babyitwaje ngo iyo amasezerano yanditse arangiye uragenda nta kintu baguhaye uziko ariko bimeze yego none umukoresha yagwa ati ngenza yanguha amasezerano y'igihe cy'umwaka cyangwa cy'amezi 9 cy'amezi 10 kuko muri uwo mwaka niyo naraguhagarika nta kintu naguha kuko nagwa integuza gusema 15 kuri iki tegeko rivuga noneho ngo neje ni nongera kugeza ubwo uzamara imyaka 3 cyangwa 4 ariko twebwe turimo turifata nkaho baravuga ngo umaze amezi 12 mu kigo ahakora nta guhagarika ni ukuvuga ngo nubwo wagiye umpimisha kumpa amasezerano y'igihe kizwi kugira ngo njye mpora ndi muri wasi nako njye mpora ndi mu gihe kitarengeje amezi 12 yego numpagarike kubera izindi mpamvu zitari zo gusesa atari amasezerano yarangiye ibyo abandi bahabwa bafite amasezerano n'igihe kinini nanjye nzagihabwa kuko maze igihe cyose ndi iwawe n'ahandi hantu njye icyo kirumvikanye ariko amasezerano asanzwe yo yarangiye rwose uritangira neza ntacyo kiri kumukoresha nanone ashizemo imiyaga kiri kuba byacye muri byo nena kubwiraga amasezerano y'akazi yego amategeko yihere y'ikigo cyangwa se amasezerano rusange aho ngaho iyo biciye aho ngaho nibwo biguha uburenganzira bugira gute uburenganzira butuma uyahabwa uyati mwiriwe ati nakoreye kampani imyaka 2 ariko nta masezerano twari dufitanye none haza covid turahagarara none yazanye abandi bakozi bivuze ko njyewe atakinkeneye ubwo mwafashe iki nimba yatangiye ikiganiro ngira ngo uyu nguyu neza niwe abandi bo twahereyeho ariko wakongera ukamusubirira bo yakoze kampani imyaka 2 adafite amasezerano yanjye yego covid ibiraje iteyemo barahagarara none uyangaje abandi bakozi ikintu cy'ambere azakora azakora ni ukwishyuza ibyo bita imperekeza ze kuko azishyize n'indishyi ubwo azishyize n'indishyi kuko umukoresha hamwe agaritse mu buryo bunyuranyije n'amategeko iminota rero yadufashe Jean Marie reka nihute mu butumwa ati mwiriwe na Ismail nakoreye kampani impa amasezerano y'amezi 3 ya mbere ntibongera kumpa ayandi nyuma ya covid-19 ije batubwira ko tuzajya mu rugo bazaduhamagara baza guhamagara abandi nge sinahamagarwa kugeza na n'ubu amezi aba 6 sinahembwe sinakurikiranwe sinanagiri sinazigamiwe ubwo narenganurwa guti abakoze bose bafite ibibazo ibibazo ni bimwe ariko aho biri aho biherereye nuko umukozi umaze amezi 3 nyuma ya covid umukoresha yarashubije abakozi mu kazi we ntanamuhamagare yego ubundi agomba kwishyuza uyu munsi none imerekezo zaza kwitahira n'icyo ntibashobora kumukorera mu bundi butumwa ati mwiriwe turabakurikiye turi hano i Rubavu nizere ko i Rubavu naho nta bibazo byinshi bafite ngira ngo rero Jean Marie abamotari bo rwose ubavuze turimo turagana ku musozo ukanakira umuntu ubundi uzutubwira uti rewe wikorera he bitien alo halo alo halo telefoni ye yanze duhe rero adrese ndetse na nimero dusoze ikiganiro urakoze nagira ngo adrese zo ofisi yanjye ba Kimironko niho dukorera hahoze hari banki ya BK yego twakira abacukuzi yego abantu bacukura mu bucukuzi bwa y'agaciro na za kariyeri no mu micanga abo nibo mu by'ukuri twakira buri munsi Wale bakiri yabanye. Ngo bakoze tuvugire. Abandi bashobora kuguhamagara ukabafasha guhora n'undi muntu none ubashinzwe nibyo mbakorera. Hari umpamagara ko bati bambabariye ugahita nsobanurira. Ukanamfasha. Ukanamfasha. Yeah. So nimero zanjye yo ni 07 88 62 08 43 ndasubiramo. Yego. 07 88 62 08 43 yego
rwose umucukuzi wese waba ukora ahantu muri mine mu bucukuzi ahantu mu micanga matafari ahantu hose bacukura yego akaba afite ikibazo cyangwa afite akarengane yahuye nako ashaka kugisha inama turahari kandi tubimukorera ku buntu kuko n'abanyamuryango bacu mu gihe akubuze ahamagarane aramutse ambuze telefone nyayo nasanze itariho cyangwa se nyivugiraho yahamagara 0788 46 ubwo n'indi nimero yego 10 58 okay asubiramo 0788 46 10 58 nawe yamahamagara ni mugenzi wanjye dukorana nawe akamufasha okay ubusumwa bwa nyuma nakiriye uti mwiriwe neza ngiye bampaye shomaje y'amezi atatu none baranyirukanye burundu nyabuna mumfashe bamwirukanye nta kintu bamuhaye nta na kimwe nta kindi kintu yongeye ubu bamwirukanye burundu ariko amafaranga bagomba kumuha ariko ntiyerekeze ni bangahe wavuganye nabo kuva watangira kano kazi wabonye bahari amafaranga ngenze umuntu umwe mu myaka yose maze ngiye buri munsi bahamagara banashima ati batugiye inama aba rero nabo nabo kwiriye kuvugira mw'abantu mwe telefone mwayumvise ikintu cyose cyo mu kazi cyo mu murimo kubera abantu benshi batazi aya mategeko yego uyu mukoresha gukora ikintu uri igendera buriya aho hari n'abatazi ko muri buri karere haba umuntu witwa umugenzi w'umurimo reka ntabwo twari tuzi muri buri karere ugira ngo utume umugenzi w'umurimo aba hari ashinzwe kukwakira gukukira ikibazo cyawe no gukurenganura yego abafite sendika ziwawe nta kibazo mu bucukuzi wacu bose bazi wacu mbere yuko ajya no ku mugenzi w'umurimo ese buri bantu bose bagira sendika yabo abaho niyo abanyamakuru Ya naje nyigana ariko se ko nta kibazo biri ndegana ngo bigende gusa ndagira ngo menye amategeko n'amabwiriza ushobora gukora amasaha menshi ayo ndayakora ushobora gusanga nk'uyu munsi aya nayo amasaha kandi gukoshya kandi gutanya na bose kandi kwibukira imbere hano jamari rero nyemerera ngushimire mbikuye ku mutima kuri byinshi tuganiriza umunsi ku wundi ubwo nanjye mba ndimo ndavugira abanjye reka mba ndimo nigiramo iyi maze guhera muri sendika rewe njya gushaka iyo sendika y'abanyamakuru nkahera muri rewe kubera ko niho nisanga niho nzi ibyabo umunsi ku wundi ikibazo nuko mufata abanyamuryango gusa kandi ngewe n'undi muntu ubu turimo gufasha muri kwakira n'abandi banyamuryango turimo gushyiraho gahunda yo kwakira abantu ngira ngo sendika nayo ehe mugire sendika nka default ariko mushyireho n'akandi kantu ko kurashe yakira abandi bantu bose basigaye kuko abantu bafite ibibazo ni benshi kandi rijya gushaka kandi ugasanga biramugoye mugiye kandi namwe mwakamufashije ariko kugira ngo umuryango muzabyakira uburenganzira birumvikana ya kuko mwebwe mwarejisitarinze gufasha mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro noneho hajemo na Latifa hajemo wenda n'undi muntu ufite akazi wenda ko gucukura umuhanda n'ibindi biba bigiye bitandukanye nyemera rero ngushimire ku mwanya wawe waduhaye kandi no kuri byinshi watwigishije twamenye wenda uburyo amasezerano ashobora kuba yahagarikwa cyangwa se yanasubikwa tumenye n'ibyo batugomba mu gihe bayageze gute bayasubise mwe rero mufite ibibazo bigiye bitandukanye byanye n'umucukuzi bw'amabuye y'agaciro tugezwaho mu kigega tugezwaho na rewe ndetse bakitegurira buri ku cyumweru saa 10 kugera saa 11 turi kumwe nabo bakatuganiriza si ngombwa ngo uburi mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ikibazo cyose wajya kijyanye n'ibyo turi kuganiraho burya arakwakira akagufasha akakujyana ahandi ihano ngaho rero urakoze cyane ibihe byiza murakoze namwe namwe rero mudukurikiye murakoze kandi mukomeze kugira ibihe byiza